perezida wa Repubulika ya Kongo Denis Sassou Nguesso kuri uyu wa gatanu yatangiye uruzinduko rw'akazi rw'iminsi itatu mu Rwanda rukaba rugamije gushimangira umubano w'ibihugu byombi. Reka tubibaze Divin Uwayo. Mu masaha ya saa sita z'amanywa nibwo perezida Denis Sassou Nguesso yageze ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali. Aha ku kibuga cy'indege mu cyubahiro gihabwa abakuru b'ibihugu, perezida Sassou Nguesso yakiriwe na perezida wa Repubulika Paul Kagame maze indirimbo z'ibihugu byombi La Congolaise ya Repubulika ya Kongo ndetse na Rwanda nziza y'u Rwanda ziraririmbwa. Itorero ry'igihugu Urukereza naryo ryari ryakereye kwakira uyu mushyitsi w'imena no gususurutsa uyu muhango. Kuri uyu munsi wa mbere w'uruzinduko rwe kandi, perezida wa Repubulika ya Kongo yakiriwe muri Village Urugwiro na mugenzi we w'u Rwanda bagirana ibiganiro mu muhezo ibi bizwi nka tete-a-tete. Perezida Denis Sassou Nguesso kandi yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali yunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Ndi kuri uruzinduko rwa perezida Denis Sassou Nguesso avuga ko intambara ubushyamirane ngo bitagomba kugaragara kuri uyu mugabane wa Afurika ko nta terambere ryabaho nta mahoro ahari. Ibi rero bitangaje kuri uyu wa gatanu ubwo rero mu ruzinduko yatangiye uruzinduko mu Rwanda ubwo yatangaga ikiganiro ku bagize imitwe yombi y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda. Iyi nkuru mu buryo bwimbitse turayigarukaho ariko muri aka kanya kandi Jean Pierre Kagabo wakomeje gukurikirana ibijyanye n'uruzinduko wa perezida wa Repubulika ya Kongo Denis Sassou Nguesso. Reka tugaruke ku butumwa yatanze mu Nteko Ishinga Amategeko. Ijambo rye ryarangwaga n'iki nkawe wakomeje kubikurikira? Urakoze Gloria. Nibyo, perezida wa Repubulika ya Kongo Denis Sassou Nguesso yagiye ku buyobozi mu 1979 haburaga imyaka nka 13 kugira ngo uvuke. Na benshi mu badukurikiye bivuga ko afite ubunararibonye muri politike ariko no kumenya uyu mugabane wa Afrika ibyawufasha, ibibazo byawuranze nk'igihe yagiye ku buyobozi, ibibazo byari muri Afrika, Afrika yagihinduka, ibibazo byo kuva yenda mu bisigisigi by'ubukoroni, za kudeta zakurikiyeho, imvururu n'intambara byakurikiyeho, n'icyerekezo noneho Afrika irimo igenda ifata cyo kugira kuba umugabane ushobora kugira kwigira. Rero niyo mpamvu wanavuga ko imbwirwaruhame yavuze wayita discours pan-africain cyangwa se imbwirwaruhame ishyira imbere gufatanya kw'abanyafurika. Yatangiye mbere na mbere ashimira abanyarwanda uburyo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi bataheranywe nabyo, hanyuma bagafata igihugu cyabo mu biganza bakagiteza imbere. Ahita afatiraho rero yerekana yuko no guteza imbere Afurika bifata bene iyo bayifata mu biganza. Yagarutse ku mutungo kamere Afurika ifite, avuga ko abantu bashobora kububakiraho bakagira byinshi bageraho. Yakomoje ku rujya n'uruza cyangwa se ku buhahirane mu bihugu bya Afurika, atanga urugero muri 2016 ubwo perezida w'u Rwanda Paul Kagame bikore hano mu Rwanda yatangizaga pasiporo nyafurika, yagaragazaga ko nyine abanyafurika bakwiye kugendana bagahahirana. Ibyo rero abikoresha yerekana imbaraga abanyafurika bifitemo, akanerekana yuko abanyafurika bashobora kurenga ibyo nakita nko kutega iminsi umugabane wa Afurika. Atanga urugero kuri COVID-19 ubwo yadukaga havugwaga byinshi abo yise prophète de malheur cyangwa se abahanuzi b'ibyago batifuza ibyiza, bavuga ko Afurika itazahikura. Ariko yerekana ko ubufatanye bw'abanyafurika gushyira hamwe byatumye umugabane uhava. Yerekana rero ko afite icyizere ko miliyari z'abatuye Afurika hari igihe bazaba babasha guhatana ku isoko mpuzamahanga, babasha kwifuza, babasha kurya neza. Avuga ko rero icyo gihe hari bwo Afurika kuko izabifashe urugendo rw'iterambere n'icyizere mu banyafurika muri rusange. Avuga ko hakwiye kuba ubufatanye hagati y'ibihugu bya Afurika, abaturage b'ibihugu bagashyira hamwe ko nta kizabananira. Nibyo urahuze cyane, ndetse nabyo twagarutseho aho yavuze ati nta bushyamirane bwagakwiriye kuranga abanyafurika kugira ngo bazagere ku iterambere. Ati ntabwo wagera ku iterambere nta mahoro, nta bufatanye. Ariko nanone perezida wa Sena nawe yagize icyo avuga. Nibyo, birumvikana tunavuge yuko byonyine kuba perezida w'ikindi gihugu afata ijambo mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda si kenshi twabibonye. Bamwe banakubwira ko batigeze babibona bitewe n'imyaka bafite. Rero ni igikorwa kigaragaza diplomasi ariko igera ku rundi rwego, iva mu bakuru b'ibihugu, mu bagize guverinoma, ariko noneho bikagira n'umuhagarariye abaturage, bivuga ko bigomba kugera ku baturage. Nibyo rero perezida wa Sena Dr. François Xavier Kalinda yashimye imibanire myiza iri hagati y'ibihugu byombi, wenda Sena bijyamo cyane. Bagenzi bacu baraza kubigarukaho mu nkuru, bavuze ko barimo badutegurira. Gusa umuntu akaba yavuga ko uruzinduko nanone rubaye mu gihe
Afrika ndetse na karere ka Afrika yo hagati umuryango wa Afrika yo hagati u Rwanda rurimo Kongo Brazilimo n'ibindi bihugu byinshi birimo kadatekanye hari ibibazo muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo hari ibibazo bitarakemuka muri Centrafrica hari ibibazo zamutse mu bihugu bya Sahel mu bihugu nka za Mali mu bihugu nka za Gabon hakurya za Cameroon hari ibitero by'imitwe y'iterabwoba ya Islamic State ngira ngo nayo mpamvu byumvikanishe impamvu yagarutse ku mutekano mu bihugu bya Afrika rero yavugaga yuko biriya bikwiye gukemuka kugira ngo n'amajyambere abone umwanya abanyafurika bashe guseka abanyafurika bashe kwidagadura babashe kwishima bagira ibyo bageraho aho kuba umugabane uhororangwa n'intambara n'ibyago kandi byose bakabyikemurira nk'abanyafurika.